Ikirezi TV, twaje tubirimo neza kubasetsa. Mukore subscribe, like, comment, musharinge. Ariko igihe nategerereje umugabo nkaba mbona yatinze no kuhongeraho rwose, ko buriya narabibonye, ikintu kizajya kimuhima nuko nzajya n'ubundi ngenda nambaye mini ya yindi imwe igera ahangaha, ko n'ubundi ibyo bintu bituma mpora iruhande. Ngaho ibi ngibi byo kugenda nambaye za kubita ihuku za numite wo mukiza, haba yumva ko nta kibazo, ntawe uri bunterete, ahari bungerereho hose, undi bugende mu nzira ngo nta muntu ngo uri bunterete. Reka mbe ngenda gahoro gahoro ndebe ko ndi buhure nawe. Oh, no. Ye baba we, ye baba we, ye baba we, mbega umudamu, mbega umudamu, mana! Niba ari umudamu, niba ari umukobwa, niyo yashyingirwaga sinari imara. Ni icyuki, ni icyuki, mana we, mana we! Ariko ibishoro byanjye ndaje ndashora, niyenda mbimarire hariya. Ye baba we, afite inyuma, ari kugenda. Yesu, niba ari kugenda agira gutya, niba ari gutya, ni gute se? Niba ari gutya, baba we, yagendaga akurura inyuma, agira gutya, ahindura. Ye baba we. Mbega, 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 mwana we, mwana! Inyuma, ku mpande, hagati gutya ukuntu. Yesu we, mwana we, mwana we! Mbega ibintu byiza we, mbega ibintu, mbega ibintu! Hariya aho nzahagwa pe! Hariya inyuma, imbere, harakurura, arabasha. Mbonye umuntu Imana yaremye itarajya muri pose. Kugerageza amahirwe. Ndajyayo byanga byakunda. Sister, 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 umva. Bite ko nsifura? Urabona ndi imbwa? Ufite umugabo? Umugabo? Urumva ushaka kumbera umugabo se wowe? Nyine nakubonaga nkana kwe nyine nkana nyine nkagu No. Nkana kwiku. Umva musore, niba uri n'umusore cyangwa umusaza ntabyo nzi, ujya kuvuka ntabwo bakwigishije kuvuga. Umuntu muri nani ni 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 ni, cyangwa ntabwo wigeze wiga ishuri ngo umenye ku inyajwi n'ingombajwi? Nyine ni amaso, nyine ni amaso akunda nyine. Ugize ngo Umva musore, wintesha igihe. Nimwe abahehesi bavuze basenye ngo muri iki gihe. No. Niko sigaye warashatse amabosa se utansubiza? Si wowe mbaza, kagasuzuguro karanze kagukuriyemo. Si wowe mbaza, usigaye warashatse amabosa. Ubundi wowe n'umugore wanjye muvuye? Niwe mbaza. Ni umuntu muzi. Usigaye warashatse amabonsa? Ni wowe ndi kubaza. Eh? Umva se. Tuza. Eh? Nkumene ijisho. Nkumene ijisho ku mugore wawe. Eh? Mwereke wowe. Eh? We ntuzamenyere, sibyo? Uyu ni umugore yaramvunye. Inkwano namutanzeho urazizi ubu. Eh? Umva. Umva chéri, chéri. Chéri, chéri, chéri. Chéri, mureke, ntabwo yanterese. Ntabwo yanterese, chéri. Umugore wanjye reka nze mushyigikira hihishe ku buryo. Tega igihe kuremo kuramo urazikuramo ntuzikura. Umva se. Keretse noneho yatewe n'abasazi, ngo nari ko ndi ahantu hatuje, izi nduru ziri kuva hera hanze hari haruguru. Ako chéri, wazajya ugira impuhwe zazo. No, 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 no. Urakuramo inkweto, urabona njye wigeze anyereka koko? Ariko abagabo mufuha mwabaye mute? Abagabo mufuha mwabaye mute kweli? Umva nawe, bagukubise iki? Ariko bamuteye urushyi rw'amaso ukaruhindura mu mutwe. Niyo mbikishije izi misoro z'amamara. Umpe avance se, wagize Imana sinambaye mini, none uratangiye ngo nuko ngo nambaye ibintu birebire, ubu ngubu niba ugiye Ubuse yaba gukubita. wambaye ibintu baba bagukoreye iringaniye. Umva, umva sha. Mba namwambitse impeta kugira ngo ureke kumureba ubu yaba yambaye. Bose igihe wandenganyije, njye nireberaga ibi by'inyuma, none njye nireberaga n'ukuntu giteye nk'ikinoza, none nkubita kureba se. Kumwe ko mwateye akavuyo mu mudugudu wanjye hano, mwakoresheje inama, mwakoresheje hajemo inama rero. Umva bose, njyewe ikibazo mfite, urumva niyiziye nigendera bya bindi byanjye, noneho inyuma haza umusore ngo ari kugenda ngo areba ngo iby'inyuma, ngo agenda ngo abireba gutya. Umugabo wanjye rero ni umuntu ufuha, yahise amufata aramukubise, none dore aramugaragaye, kandi nta kindi ni ukuri yakoze pe. Ni ukuvuga ngo yanterese, ngo yandebye ngo akajisho ngo neza, ngo yanciraga amasiri, ngo agira ngo gutya ngo mwumwumwumwe, ariko ni ukuri yamurenganyije bose. Uwo musore, ubundi wowe warebaga iki? Nk'awa mugabo ufuha cyane ukarenza urugero, ubundi nkamwe abagabo mufuha cyane nimwe musenya ingo ubu dore ngo ukiriruka. Datashe nako musore, yambaye rabe uriya mugabo uri gufuha agafuhana wajya ni injyama ni wa mugabo. Umugore we nawe azura ishyashya, ibintu byawe ngomba kubifatira imyanzuro ukanigenzura. Muraho, ni mu magasike, mubonye ibimbayeho, ntibandenganyije ngo baranterese. Nari nibagiwe, bagabo murenganya abagore mwitonde. Gusa icyo mbasaba, mukore subscribe ku Kirezi TV kugira ngo mukomeze kundenganure ngaruke mu rugo rwanjye. Murakoze, ciao.